Ya, nongeye kubasuhuza abakunzi ba Iwacu TV Show, nshimira wowe wakanze subscribe kandi nawe utarakanda subscribe, uyu ni wo munsi wo gukanda subscribe. Iki nicyo gihe cyayiteganyijwe ngo ubashe kuba wakanda subscribe. Rero musanzwe munzi, ngiye muri kuvugana hano musanzwe mwumva, kandi ni niyo rimwe isanzwe mugiye kubana muri kino kiganiro. Musanzwe muzi ko kuri ino channel yacu rero ariho hantu hambere ubasha kuba wakura amakuru, haba hari amakuru yizewe. Murabizi, mba nigereye kuri tele nkagenda nkabakurura amakuru nkabazanira. Njye rero sinababeshya, sinabaha amakuru y'ibihuha, ngiye mba ngomba kubaha amakuru yizewe, kandi mba nigereho nkavugana na ba nyirabyo cyangwa nkigera kuri tele aho ikintu cyabereye. Rero kugira ngo ujye ubasha kuba wakurikirana amakuru cyangwa ubashe kuba wakurikirana ibiganiro byacu binyura kuri ino channel yacu, banza ukande subscribe, ubundi ujye muri comment ujye unyandikira ati "Nkukurikirana kubi". Aya niyo wankandira subscribe nabyo ibyo bihagije, ugakanda no kuri all notification yose ukajya ubasha kuyibona, ukayibonera ku gihe. Rero noneho hano kuri screen zanyu muri kuhabona ifoto. Iyi foto muri kuhabona ni ifoto y'ikipe ya APR. Abakinnyi bamwe na bamwe muri kubona hano murabazi. Rero sinirwa nina makoni rwose, nagira ngo mbabwire ko iyi kipe muri kubona hano ni ikipe ya APR. Amakuru rero ngewe mba nabashe kuba namenya, ubu ngubu ikipe ya APR tuvugana uyu munsi saa 10:30 irabasha kuba yakina na APR, niho match iri butangire. Njye rero nabashe kuba namenya amakuru mbere y'uko match itangira. Ikipe ya APR ubu tuvugana ihagaze neza, ihagaze neza. Rero 11 babashe kuba babanzamo ku ikipe ya APR, njyewe nabashe kuba namenya hatagize igihinduka, ariko nta kiri buhinduke kuko nahageze mu munsi w'ejo ku wa gatandatu, nabashe kuba nagera mvugana na bamwe mu banyamakuru n'abayobozi ba APR, numva ko 11 bazabanzamo ari abo ngabo bari gukurikira. Mu izamu ni Ishimwe Pierre, kabiri ni Kagege nk'ibisanzwe, gatatu ni Niyomugabo Claude, Yunusu na Kerema zaba bari mu mutima wa défense. Gatandatu, njyewe amakuru nabashe kuba namenya nuko gatandatu kazakinaho Tadeyo Ruhanga, karindwi kazakinaho Watara, icyenda nako umunani ukaba uzakinaho Ruboneka, 10 igakinaho Lamine, 11 bazatakisha Mugisha Gilbert, icyenda ngewe umuntu abashe kuba namenya azabanza ku icyenda ni Mbahoma hatagize, sorry, nako Mamadusi hatagize igihinduka, Mbahoma akaza kumusimbura. Ayo niyo makuru namenye rero mu ikipe ya APR. Kandi ikindi nabasha kuba nababwira ko ku makuru ngiye mfite, ikipe ya APR ubu ngubu ihagaze neza, yiteguye, ko navuganye n'abafana bamwe na bamwe biteguye, baraye ewana bameze neza, fresh, baraka, kandi ikipe nayo bararyaye, nta n'umwe ufite imvune, ikipe ya APR yose iruzuye. Ubwo rero ikintu cyo nakubwira cyo, muze kubanguka rwose twirebere match, tuyebe dutuje, kuko APR ndabizi iraza guha ibyishimo abafana bayo. Kandi Rayon Sport nayo Rayon Sport nayo imyitozo nayo igeze kure, nayo ejo numvaga bavuga ko imyitozo mbe nayo kandi nta mvune n'imwe bafite. Ubwo rero urumva ko turaza kureba match iryoshye kandi nziza. Noneho rero ubwo muzi ko uyu munsi, ejo kuwa gatandatu, Mukura yo yabashije kuba yakubitwa, yavuye mu nzira, Polisi niyo yatsinze Mukura igitego 1-0. Ubwo rero ikintu nababwira cyo, muze kubanguka twirebere match ya APR na Rayon Sport.